Sharamu sharamu, ndabashushe mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese amurereye abantu badukurikiranye online, ndetse nkomeza gushimira abantu babanye natwe mwaya masengesho mwese aho muherereye. Imana ikomeze kubashoboza ndetse no kubaha umwanya wo kuza gufata akanya ko kubana natwe online. Hanyuma abadukurikira namwe nyuma mwese tubahe umugisha, kuko hari abo tuyakora bakiryamye batarabyuka, ariko nyuma bakaza kudukurikirana bakambwira ngo profeti twagukurikiranye. Mwese muhabwe umugisha n'Imana, n'abatangiye kugenda baduhamagara tubasengera muhabwe umugisha n'Imana. Nakubwiye ngo niba wifuza gusengerwa, niba ushaka kumva icyo Imana ivugana nawe, niba ushaka kugirwa inama, mari kubwiye mwe amasengesho y'iminsi irindwi kuva mu kanya isaa munani, umamagare. Izo nimero urimo kureba kuri screen yawe, wamagara kuri WhatsApp, wamagara kuri telefone bisanzwe, ndahari ndakwitaba kuva saa munani kugera isaa mbiri z'ijoro. Uko biri kose saa mbiri z'ijoro zo mu Rwanda nabo hanze barababyutse, umamagare usengere, telefone irahari, umamagare usengere mu izina rya Yesu Kristo. Nusanga irimo kuvugirwaho n'abandi ukomeze mpaka ugerageze umwitabye, niwemere ko ujya kuryama udasengewe mwisi cyangwa se ntagusengeye ngo wumve icyo Imana ivugana nawe. Urakoresha izo nimero urimo kureba kuri screen yawe. Hanyuma nshimira abantu banyohereje ibyifuzo n'abarimo kubyohereza, nababwiye ko tuzafata ibyifuzo by'iminsi irindwi tubisengera buri munsi. Ukaba ufite ibyifuzo byawo, tugeze ku munsi wa kane. Uyu munsi turaza gusengera icyifuzo cya kane. Hanyuma naravuze ngo umuntu wifuza ko mufasha muri ibyo byifuzo ashobora kunyandikira muri message isanzwe cyangwa se akabinyohereza kuri WhatsApp. Rero hari benshi bagiye babyohereza narabibonye, hari n'abagiye babyandika ku rupapuro bakabifotora bakabinyohereza. Mwese mwumve ko nayibonye kandi ndimo kubisengera. Nizeye ko Imana igiye gutangira gushyira amashimwe mu kanwa kanyu mu izina rya Yesu Kristo. Rero muhabwe umugisha n'Imana mwese aho muherereye, kandi imbaraga z'Imana, ubwiza bw'Imana bukomeze kubana namwe. Mfite kwizera ko mwe amasengesho tuzakuramo ibitangaza bitandukanye, ibitangaza bidasanzwe, imbaraga zidasanzwe mu izina rya Yesu Kristo. Turi mu gihe amasengesho avangwa bimenyekane ko Uwiteka ari we Mana. Ese urashaka kumenyekana ku Uwiteka ari Imana? Humura bigiye kumenyekana ku Uwiteka ari Imana mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusaba rero kumfasha iki rero. Fatikanya nanjye kwamamaza ijambo ry'Imana. Ohereza abantu ufite muri telefone byibuza, kora share cyangwa se ubohereze link abantu nka 10. Kuko ndabizi muri telefone yawe ufitemo abantu basenga, niyaba badasenga, nibireba basenga, uwo ari wese uhereza abantu nka 10 cyangwa se ubarenze, ubohereza nawe wumva ijambo ry'Imana. Rirababohora, riraza kubagira neza. Kuko uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bigera muri 7 bishobora gutuma utarukana n'imbaraga zakurwanyaga zose. Kwa kuni wafugaga ngo ese ko bikimurikira nako nakijwe ko bikiza, oya ngiye kure ku buryo burindwi ushobora gukora ukabutandukanye n'imbaraga zose, nibongere kukuroga babyohereza ukabisimbuka, babiteka ukabisimbuka, mbese babyohereza bikabasubira uyu munsi. Rero aba bose ni benshi, ohereza abantu 10 ukorera umugisha w'Imana nabo baze kumva ijambo ry'Imana. Kandi ngusaba niba utarakora subscribe yikore, kugira ngo turusheho kwamamaza ijambo ry'Imana, ndetse haleluya, kugira ngo uzajye ubana natwe buri gihe. Kuko utayikoze hari igihe usanga twatambutse, ariko nuyikora ndetse uraba urimo urashyigikira ijambo ry'Imana rishobora kugenda ryaguka ryaguka. Kuko iyo abantu bagenda baba benshi, niko bagenda ijambo ry'Imana rikurikiranwa, kandi nicyo twifuza kugira ngo ubutumwa bwiza bugere ku isi hose. Habwa umugisha n'Imana ugiye kubikora, kandi mwese mbabwira ngo yambi yambi yambi, uburinzi bw'Imana bukomeze kubana na. Murabizi ko buri munsi mbabwira ko mbakunda, namwe uyu munsi muze kunyandikira mumbwira ngo murankunda. Haleluya, tugomba gukundana nk'abana b'Imana. Mucyo Imana idusaba, reka dusenge hanyuma twinjire mu ijambo ry'Imana. Ngiye kwigisha ku uburyo burindwi wakora ugatandukana n'imbaraga zose z'umwijima zakuwanya. Reka dusenge. Mana turagushimye kuri Imana ifite imbaraga, turagushimye kuri Imana yo kwizerwa, turagushimye ku Imana ushoboye byose. Bana natwe mwiri ijambo kandi turi ijambo ry'umugisha, turi ijambo ry'ubutsinzi, tuhakura imbaraga zidasanzwe data twese. Kandi turi ku munsi wa kane, reka Mana utangire ushyira amashimwe urasi rego, utangire ushyira amashimwe mu kanwa kacu, utangire tuvuge gukomera kwawe no kugirwa neza nawe. Turagushimye rero data twese kubikoze, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ok, dutangize n'umuririmbyi wacu nkuko bisanzwe avuga ngo bimenyekane ko Uwiteka ari Imana. Turaza gusoma itangiriro ibice 12 murongo wa mbere, ndetse tugeze ku murongo it,
itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere turasa gusoma n'umurongo wa kane cya turasoma umurongo wa mbere dukomeze tugeze ku murongo wa kane yes twaza twumva ko ari mu gatoya bapari Karumeri Eliati mani subiri shumuriro niyo masengesho turimo Imana iribuze kudusubirisha umuriro niyo mana batakira imana yabo iyo ndirimbo ari kurayibuka cyangwa urayize yigo yifate kuko ha irimo izindi mbaraga zidasanzwe barasenga Bari te bagura Sifita maso nizibona Itwi imana kwa so Ni kumazina gusawe Izindi nizumba Sifita maso nizibona Itwi imana kwa so Ni kumazina Izindi nizumba Zifita maso nizibona Kwitwa imana kwa so Ni kumazina Izindi nizumba Zifita maso Izindi nizumba Zifita maso nizibona Iki ni igihe cyo kugira ngo menyekane ko dufite imana ivuga dufite imana ikora dufite imana isohoza imana itabeshya Oya nimenyekana ariko ko ariyo mwavuganye ubundi tuzi bazi gute ko ariyo mwavuganye aya masengesho bigiye kumenyekana ko ariyo mwavuganye mu izina rya nde rya Yesu Kristo reka dusome ijambo ry'Imana itangira ibice 12 umurongo wa mbere tugeze kuri kane haravuze ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ativa mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka kabiri nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha gatatu kandi nzaha umugisha bakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe n'imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha kane Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse iyo jambo ryangu bashi urusho kuyumva kane Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse Loti ajyana nawe ubwo yavaga iharani Aburahamu yaramaze imyaka 75 avutse rero ngo tuganire kuri ijambo tubaza gusoma ya n'ayandi magambo meza y'umugisha mu izina rya Yesu Kristo rero ngo turusheho kugenda twumva ijambo ry'Imana okay Imana iguhe umugisha kuri kumwe natwe abana bakugira baduha ikaze batwandikira mwese muhabwe umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti hanyuma ndagira ngo tuganire ku buryo burindwi wakora ugatandukana n'imbaraga z'umwijima abantu benshi bagiye bavuga ngo pasa none ni gute ejo nabigishe uburyo ushobora kumenya ko ufite imbaraga zikurwanya Kuri abirere mbabwira ngo mbere y'ibindi byose bijya kuba kujya ngo ubuhoke nuko banza kumenya ko urwaye kugira ngo ukire indwara nuko banza kumenya ko uyifite so iyo utazi ko uyifite biragoye rero ko wabasha no kuboka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti niyo mpamvu rero ngira ngo uyu munsi none mwereke uburyo none uburindwi ushobora ko wakora wowe waba usenga waba udasenga uraza kumenya icya kubugisha niba uvuga ngo ndashaka kumenyekana ku iteka rima hari ibyo ugomba gukora kugira ngo ubashe utarukane n'imbaraga zose z'umwijima intambwe ya mbere umuntu agomba gukora uwo ari wese ni ukwakira umwami Yesu nk'umukiza ku buzima bwawe kwemera ko Yesu aba ku buzima bwawe kwemera ko Yesu akuyobora ubwo ni ukuvuka ubwa kabiri ni ukubatirwa mu mazi menshi
kuko ibyakera babishize ubaye kera mu gishya nuba ngo izambaraga zakurwanyaga zambaraga zakuyoboraga icyo gihe ubumaze kuzisezera uba winjiye mu indi shuwarensi uba winjiye mu wundi bwishingizi bwo kuyoborwa gukontororwa n'amaraso ya Yesu Kristo rero intambwe ya mbere niyo kwakira umwami Yesu umukiza niba ushaka kugira ngo ubohoke utaruke n'imbaraga z'umwijima ni ukwemera ko Yesu ari umwami n'umukiza ku buzima bwawe icyo gihe wamaze kumwemera hari izindi mbaraga zitangira kuyobora zigakontorora mu izina rya Yesu Kristo hanyuma intambwe ya kabiri iyo maze kwakira umwami Yesu umukiza intambwe ya kabiri ni ukumvira Imana kumvira Imana kwemera kuyoborwa n'Imana kwemera kugendera ku mategeko y'Imana kwemera kugendera mu ijambo ry'Imana rero abantu benshi bakunda kujya amazi menshi bakibwira ko kwakira umwami Yesu n'umukiza ngo ubuzima bwe buhindutse cyangwa se imbaraga zitazongera kumugwana ariko ugasanga mu migendere ye ntabwo yumvira Imana ntabwo ashaka kugendera mu ijwi ry'Imana ntabwo ashaka kugendera ku mabwiriza y'Imana ahubwo we arashaka kw'Imana yagendera mu myumvire icyo gihe rero yutumva Imana ukajya ukora ibyo ushaka za mbaraga zikurwanya nubwo wacira umwami Yesu n'umukiza ziba zikigufite Biriya yatubwiye ngo Aburahamu Imana yaraje iramubwira ngo haguruka uve mu bigirwamana bya Sotera va mu muryango w'iwanyu genda kubera ko nuhaguma nta mugisha urubuze kubona nubwo wabatijwe nubwo wagiye amazi menshi ariko mu gihe ukiri hano ntabwo biri buze kwemera haguruka ugende kandi nuramuka ugiye uzawe umugisha Imana igenda imwifuriza imigisha myinshi uzakuvuma nzamuvuma ngo kandi imiryango yose izahererwa he umugisha muri wowe arava ngo kandi ngo kuri kane ngo nuko Aburahamu akora nk'ibyo Uwiteka yamutegetse arahaguruka aragenda rero abantu benshi bibwira iyo bamaze kubatizwa usanga bakora ibyaha kurusha uko babikoraga batarabatizwa wakibwira ko yabohotse niyo ngo intambwe ya mbere niyo kwakira umwami Yesu umukiza iya kabiri niyo kumvira Imana kemera ko ikuyobora nuko kuko iyo utumva Imana ntihamwe uzasanga nubwo usenga urutwa n'umupagana nihamwe uzasanga nubwo se ugasanga ufasha Mr. Tusenga ariko wajya kuyasoza ukayasoreza mu byaha kubera iki Satani arabizi ko kuko Satani akuzi kurusha uko wizi buryo hari abantu batazi ko Satani yerekwa abona arabona rero Satani azi ko nubwo wabatijwe ariko utumvira Imana utubaha Imana udakora iby'Imana ishaka niyo mpamvu uzasaba ukabona umuntu arabivanga hamwe mu byinshi havuze ngo nubise nunakonje ngo urakazu yazingiye kuruka Satani arabizi ko nubwo uririmba usambana arabizi ko nubwo wabatijwe ujya mu bapfumu arabizi ko nubwo wabatijwe ukinywa inzoka arabizi ko nubwo wabatijwe wikinisha urumva nta mpinduka n'imwe zigeze zikubaho kubera ko nubwo wabatijwe ariko ntiwigeze wumvira Imana mwana dufashe kandi maye tugire neza cyane rero intambwe ya mbere ngaya ngo ubashe kuyumva intambwe ya mbere niyo kwakira umwami Yesu n'umukiza iya kabiri niyo kumvira Imana Aburahamu ikintu yakoze Imana ikimara kumubwira yumviye Imana arahaguruka nk'uko Imana yamubwiye ntiyigeze ajya kuzana impamvu zidafatika ngo ubuse ngo ndasiga umuryango ngo ndasiga papa ngo ubuse ngo wambona ngiye ngo ubuse ngo ndame ngo nose kumbwira ngo ngende ngo ndajye iyo utangiye kuzana impamvu ku Mana ubukiboshye kandi ntabwo Imana izagufosinga irakwihorera ijambo ryarambwiye muri Yeremiya 4 umurongo wa 4 ibice 40 haravuga ngo noneho uyu munsi niwe ndagukurema inyuro ziri kuboko ya ngo niwemera ko tujya niba buroni ngo uze tugeneza kugira neza ngo kandi budashaka nanone urorere kuko ntabwo Imana izagufosinga kubera iki wakizwa utaki gukizwa ni inyungu zacu si inyungu z'Imana rero benshi bajya bibesha kumva ko gukizwa ari inyungu z'Imana ni inyungu zawe gukizwa wakizwa utakizwa ni inyungu zawe niyo uzarimbuka kandi kindi kuvuga nanone ngo ngusengo hari abantu bazajya mu ijuru barahari niba udakizwa hari abakizwa niba utirinda hari abirinda niba utumvira Imana hari abayumvira kuko Imana yabwiye Eliya ngo haracyari 70 bitarapfukamirwa ya rero wowe ikintu ushaka kwigisha rero uburyo bwa wakora 7 bwatuma utandukana n'imbaraga zikurwa icya mbere ni ukwakira umwami Yesu umukiza icya kabiri ni ukumvira Imana Aburahamu rero ntiyigeze azana impamvu kuma yarahagurutse aragenda rwari urugamba rukomeye kujya kubwira umugore kujya kubwira imiryango ngo Imana iravuze batazi ko inabaho uribwa ko papa wa
Abrahamu yitwaga Tera yari afite ibigirwamana ariko nagira ngo iyo ushaka kubohoka hari imyanzuro ufata ugasanga umuntu ngo nakinywa inzoga ariko aracyakuranana n'inshuti zinywa inzoga abari mu kabari ataha mu gitondo nk'anywa inzoga ngo yicaranye nabo ngo ubuse ngo nazereka gute baguhamagara ngo se ngo waje tukajya kunywa rimwe ukabura igihe ugiye kuri ngo nushaka no kubeme nushaka no kumvisha ko wamenye Kristo icyo gihe rero ubukiboshye kugira ngo ubohoke hari ibyo ugomba gusiga hari ibyo ugomba kureka niyo mpamvu Imana yabwiye Aburahamu ngo haguruka genda genda wite wireba inyuma nureba inyuma urasubira inyuma reba imbere haguruka ugende arangije ngo akora iby'Imana yagize iki yamutegetse akimara gukora iby'Imana yamutegetse aho ngaho Imana ngo nibwo yaje guhita ihindura amazina ye haleluya iyo amaze rero kumvira Imana ihindura amazina yawe hamwe bayatambye hamwe bayatwaye muri bya bigirwamana Imana ihita yakurayo ikayahindura ikakugira umunyamugisha ariko kugira ngo yahindure Aburahamu yaje kwitwa Aburahamu Sarai yaje kwitwa Sara ese kuki baje guhindurwa amazina nuko babanje kumvira Imana ikintu rero cyakabiri ni ukumvira Imana Imana igufasha kandi wumvira Imana ha haleluya ikindi cyagatatu kiza cyagufasha kuboka guhaguruka guhaguruka kuva mu bigirwa Imana by'iwanyu zo mu miryango Aburahamu Imana yati icyambe nyumvira icyakabiri uhaguruke kuko shana kunyumvira ariko nuhaguruke yes adufacha nuhaguruke yema uhaguruka genda soka vayo nina abantu benshi bakunda ukumva ya mazi menshi akumvisha ko yumvira Imana ariko nigeze haguruka mu girwa Imana by'iwabo ahamwe nti hamwe uzabona ukabona umuntu n'ubukabana n'ubwasenga aracyafite agatima ko kurehareha kujya mu bapfumu aracyafite agatima ko kurehareha gusubira mu bya urumva umuntu nigeze haguruka aracyari kuri ya nebe y'ubusambanye aracyari kuri ya nebe ya moko n'ubwasenga ariko afite amoko urumva aracyari kuri ya Daimon ati muzamusige kuri aka kaka kandi buriya iyo wariya iyo watuye bya iyo watuye ibyo ugakora ikosa ukagira ibindi usiga bya bindi wasize bikingwe byongera guhikaze bya bindi wari wirukanye nuba ngo rero satana ati reka tumureke nubwo akoze ibindi ariko turamugumisha kugatebaka ukabona umuntu n'ubwamenye yamenye Kristo ariko ntagashaka kurera ngo ntagashaka kuvuga ngo amaraso yose amwikire ukavuze ngo Yesu ngo mba hafi ugasanga indahiro muzabyitegereza ugasanga umuntu indahiro zose arahira aracyarahira za ndahiro z'imivumo y'iwabo ukumva avuze indahiro utazi gw'inka yanjye ukumva avuze n'ikindi kijambo mbese umuntu ni umukristo yizeye imbaraga z'Imana yizeye Kristo ukumva n'indahiro ze ukumva aravuze ngo ukumva avuze ubwoko bw'iwabo aho kugira yature amaraso ya Yesu Kristo cyangwa imbaraga z'Imana ngo twebwe ngo twebwe urumva we nubwo yakijijwe ariko ntiyigeze ahaguruka aracyakontororwa na za mbaraga z'iwabo rero kugira ngo ubashe kubohoka nuko ugomba guhaguruka iyo umuntu ahagurutse abasize ibintu byose tuvuge niba ugiye modoka yahaguruka agenda ibyo hano wabisize nubishinzwe ibihabera nushime kubimenya wagiye rero urumva nubwo wagiye mu mazi menshi ariko niwigeze uhaguruka uracyabifite hamwe umuntu avuga ati se waje urabona ubuzima uzaba ati ngwino nkwereka hari umupfumu nzi ukaba ati ariko twagiye ari benshi bajya ngo nese ngo njye sinsenga ariko se sinjyayo nese sinsenga none aka kati se singafite hano singaka ati ariko mwagiye mugira ubwenge urumva umuntu ntiyigeze ahaguruka aracyabifite bene aho rero niyo bateye inzuzi baramubona niyo wabikohereje biyoroshye cyane kuba byagufata rero uyu munsi nagira ngo uhinduke kandi ikizakwereka ko utigeze uhaguruka ni hamwe uzumva bene abo bantu ni Imana imubwiye ngo nzagutabara ni Imana imubwiye ngo uzakora ubukwe arakubwira ati agenda atanga ariko se ubukwe se nzabukora gute mukuru wanjye ko atabukoze murumuna wanjye ko atabukoze
nzubaka inzu iwacu ko nta n'umwe yifite, nzaba umukire se iwacu. Ukumva uwo muntu nta kwizera na gutya afite ko azahindura ubuzima bw'iwabo, azava iwabo, azava umuryango wacu, ari uw'agaciro kuko Imana yamaze kumubohora, ahubwo aracyumva ko bitakunda kuko ntiyigeze ahaguruka. Rero icya gatatu Aburahamu yakoze we, yabaye icya mbere yagiye amazi menshi, icya kabiri yumvira Imana, yumvira Imana, icya gatatu ashyira mu bikorwa ku murongo wa kane arahaguruka. Imana igufasha kandi Imana mu by'ukuri ikomeze kugira neza. Icya gatatu tugeze ku cya kane, icya kane no kubanza gusenya ibicaniro by'iwanyu, gusenya ibicaniro by'iwanyu, kwitandukanya nabyo. Abantu benshi rero bakunda guhaguruka, agahaguruka akajya mu mazi menshi, ariko nabanze kujya gusenya ibicaniro by'iwawe. Ndaza kwere kuko ishobora kubisenya, nabashe gusenya ibicaniro byo, nubwo yakijijwe, nubwo asa naho yagiye, ariko ntiyigeze ajya guca ya migozi y'iwabo, zazanya b'ingizi iwabo ngo atandukane nazo azivemo. Watura amagambo bakwatuyeho uyahindura ubusa, ibyo ntibajya babikora. Kugira ngo tubyumve, reka dusome abacamanza ibice bitandatu, umurongo wa 25. Abacamanza ibice bitandatu, yere ku murongo wa 25 ubashe kubyumva. Abari bari kugenda batwandikira, mwese muhabwa umugisha n'Imana. Kandi turabakunda mu izina rya Yesu Kristo. Gideyoni asenga icyanuro cya Bali. Nuko iryo joro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati, enda imfizi ya Sonoya, wende n'indi ya kabiri imaze imyaka 7, maze usandaze, rumva, usandaze igicaniro so yubakiye Bali, uteme Ashera iri hafi yacu, maze wubakire Uwiteka Imana yawe igicaniro ku kanunga kubatswe igihome. Urumva, ngeze hano Imana yari imaze guhamagara Gideyoni, iramubwira Gideyoni yabanje kuvuga ngo nta n'imbaraga mfite. Imana yamwambwira ngo uzagenda uko imbaraga zawe zingana, niko Imana yamubwiye. Ariko iramubwira ngo mbere yuko unkurikira, mbere yuko ukora ibyo nkubwiye, banza ujye gusenya ibicaniro bya Bali n'ibya Ashera. So yo wasi yubatse, kuko nuko ntabwo ushobora kunkurikira utabanje kubisenya, banza ugende ubisenye. Urumva, kandi ikindi yakoze abango, kandi numara kubisenya uhita unanyubakira igicaniro, usenye ari kunubaka. Buriya abakristu benshi amasengesho bajya basenga, abenshi simwe ngo ni bose, abenshi akunda gusenya, gusenga asenya, ariko ntabwo ashobora gusenya anubaka. Uzasaga mu masengesho yabo bavuga ngo, mwana ndatwika imbaraga z'ubukene, ndatwika imbaraga z'uburwayi, ndasenya imbaraga zose z'ubukene, ndasenya imbaraga zose zo kudatera imbere. Ariko ugasanga nubwo arimo gusenya, ntabwo ahita anyuranya n'ibyo asenye ngo ahita yubaka. Urugero, niba mvuze ngo ndasenya imbaraga z'uburwayi, ndavuga ngo mwana ndazishenye, ndahita nubaka imbaraga, ndatura gukira mu izina rya Yesu Kristo, ndirukana. Tuvuga urugero, shenya imbaraga z'imivumo y'iwacu, ibicaniro by'iwacu byo bakoresheje byose, baterekera, bacuragura, babandwa, imyuka iva kwa papa, kwa mama, aho bavuka, ahari hose, ukabanga, ndabishenye ku bw'imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu. Mise nubaka igicaniro cyawe muri njyewe, mise nubaka izindi mbaraga z'Uwiteka muri njyewe. Amaraso ya Yesu natangira nyobore, amaraso ya Yesu natangira ambe hafi, imbaraga z'Imana nizinkotorere. Urumva, nshenye mita nubaka igicaniro cy'iwabo cya Kristo muri njyewe. Kuko niyo mpamvu Imana yabwiye Gideyoni ngo senya, ariko uhite nubaka igicaniro. Ndavuga ngo ma, imbangaritse umwuka wose wandwanya ko kudashaka mu izina rya Yesu Kristo, ndawushenye, mise niyaturaho kuzashaka ku bw'imbaraga z'Imana. Ariko abantu benshi bakunda gusenya batiyaturaho. Niba ushenye ubukene, hita wiyaturaho ubukire.
niba ushenye gupfa udakenyutse uvuga ngo magaritse imbaraga zose zarwanyaga bavuga ngo zivuga ngo zapfe nagize iki nakuze cyangwa se nashaje abo ngo zapfe nyenyutse uhita uvuga ngo mama izo mbaraga nizitsindwe mise naturakura makubwi imbaraga zima urumva ndimo nasenye ngahita nubaka ariko abakristo benshi bakunda gusenya ndazinanije ndazirimbuye ndazitwitse ririri none kurimo kuzitwika uri muri yaturaho iki wazitwitse usigaranye iki Imana imbwira Gideon rero genda ugiye gusenya ibicaniro soyo wasi yubatse kuko nuramuka utabishenye ukankurikira bizagukurikirana aka kantu kubi bizagukurikirana bazajya banaguza bigukurikirane uri bazima aho bakuroga bikagufata kandi usenga niwashenye ibicaniro byiwa ese umuntu abisenya gute usenya ukoresha akanwa kaka kuko akanwa kacu kararema iyo amaze kwizera Yesu Kristo umwami n'umukiza hari ubudahangarwa uba bwamaze kuba ku buzima bwa kuko ukaba ngo ma ndahagarika imivumo yose bamvumye ibyo abanyatu hari abakuvumye uzi hari n'abutazi ibyo abanyatu yo byose iyo mivumo yose iyo ari yose nyihinduye ubusa ndi yatroko ndi umunyamugisha abasuye bakamvuma abamvumye naravuka abaneye bakamvuma ukavuga ngo mana amagambo yose bagiye banyatro ayo ari yo yose mwami musore ndayatesha agaciro ku bw'imbaraga z'Imana ndi yatroko umunyamugisha ndi yatroko kusarama ndi yatroko kuzahirwa ndi yatroko kuzavuga ineza yawe ndi yatroko umunyembaraga ibyo wacu batagezeho ngiye kubigera kuko ndi kumwe na Yesu urumva ndimo ndasenya imivumo y'amagambo ariko ngongera ngiyatura iki umugisha niyo mpamvu Imana yabwiye Gideoni ngo genda niba ushaka kugira ngo uteruke n'imbaraga z'umwijima irukana imivumo y'iwanyu iyo uzi iyo utazi kuko ushaka kuvuga ngo ese kuko ushaka kuvuga ngo kuko ariyo nazi nuzi ibyo papa yakoraga nuzi ibyo mama yakoraga nuzi ibyo kwaso aho akomoka kwaso gukuruza wa papa ibyo yakoraga ibyo kwaso gukuruza wa mama nuzi ibyo yakoraga bakure cyangwa se bashangazi ntabwo uzi ibyo famiye bakoraga rero kugira ngo utandukane nawe uraba ngo ma shenye uri imbaraga zose z'umwijima izahano izabapfuya izabasimu izabatwese ukaba ngo ndaziteshe agaciro z'amoko ibyo bakoze ibyari byo byose mwa mbitesheje agaciro nge mba Yuda sanswe amaraso Yesu Kristo arambohoye sinzapfa nzarama ukasenya nubaka niyo mpamvu Imana yabwiye Gideoni ngo genda ujye gusenya ibicaniro bya so wasi kandi numara kubisenya haleluya numara kubisenya uhita unyubakira igicaniro ako kanya kuko icyo gicaniro nucyubaka nicyo kizakurinda uhita wubaka igicaniro cy'urukuta niba byohereza bizabasubiraho niba cukura imvi zizasibwa uhita unyubakira urukuta kuko ruba ushenya urukuta uru nguru rw'abadayimoni rw'imivumo uhise wubaka urukuta rw'Imana urumva Satani najya kuza azaza ari bigufata ari igihe uzajya wumva abantu uzareba iyo umuntu agiye kura isange iyo wasenye igicaniro cy'iwanyu warangiza ukwaka igicaniro cy'Uwiteka iyo umuntu akugiye mu mapfumu baramubwira ngo uriya muntu yitwa mushobora ati kuko afite imbaraga ziruta izawe ati uriya muntu ni umurozi uturusha bakaba ati se kubera iki yashenye igicaniro cy'iwabo ariko iyo utagishenye biroroshye cyane kuba wabya mukumva ibintu birakuniganize biroroshye cyane kuba wahura urwaye kandi uri muzima biroroshye kuba wakwirukanwa mu kazi biroroshye ko wahura n'inyatsi kandi byuka ko wase uri umukristu biroroshye cyane ko utashaka kandi byuka ko usenga biroroshye cyane ko amasezerano atasohora ko satani yaraje yaboroka rero bisaba gusenya ariko nubaka igicaniro cy'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo icyo gihe wamaze gusenga igicaniro cy'Uwiteka rero haleluya iyo wamaze kugisenya ugitesha agaciro gatuma mbaye uw'agaciro mbaye ukomeye niyo mpamvu Imana yabwiye Aburahamu ati haguruka ugende uve mu bigirwamana byasotera nzaguhindura umunyamugisha uzakwifuriza umugisha azawubona kubera iki yashenga icyanzuro cy'iwabo yubaka icyanzuro cy'Uwiteka icyo gihe wamaze gusenya icyanzuro cy'Uwiteka rero ikintu ukora uhita ushaka ituro rikwe ugende ugatura Imana ugati Imana iri ni ituro ryo kwihumanuza ubundi bikora abantu bafite kwizera ibingibi ntabwo ubikora ariko umuntu yagutegetse ngo ushaka amafaranga ngo uzane ngo amaturo ngo ibitambo byo kwihoya ibingibi ubikora bitewe no kwizera kwawe rero iyo wamaze gusenga icyanzuro cy'Uwiteka uravuga ngo nkuzaniye ituro rinanukanye n'imbaraga zose z'iwacu rifate ndagushinye kubinkuyemo ndishinganishije ni ibintu ukora we nawe ukubwiye bitewe n'imyizerere yawe n'uko ubyumva ukarita bati ndagushimye kubi nanukanye uko ati ndaba nanuka ndakarabye fata ituro ryo kwihumanura sinzongere kumva ngo hari ikinwa icyo gihe wamaze kubohoka wamaze kugirwa neza n'Imana mu izina
Yes, kwifu. Icyo je kandi buriya niwukuntu buriya buruzabe iyo umuntu atanze turo gishimwe nuko ubushimye ko by'Imana yakoze. Imana itibona ko unyurwa kandi Imana itibona ko ukunda gushima ko Imana tuzura amashimwe. Icyo je bituma Imana ikuremera andi mashimwe. Rero niyo ufashe turo gyo kwihumanura ukabanga ndaritanze. Ukabanga irituro niritandukanya. Riyanandukanya n'imbaraga zose z'imivuma. Ndarigwe kugira ngo rihumanure ubuzima bwanjye rihumanure urugo rwanjye. Icyo gihe Imana ibona ko waritanze na Satani ubwe abona ko amaze kwishinganisha, nabwo ni ituro ryo kwishinganisha gusa riguhumana buri kintu cyose. Ibyo rero iyo amaze gusenga icyano ukigishano cy'Uwiteka itubikora mu izina Yesu Kristo. Hanyuma icya gatanu ubwo ndimo nakubwira uburyo bugera muri birindwi bwagufasha bushobora wakora ugatoroka n'imbaraga z'umwijima. Uburyo bwa gatanu, kwemera kuyoborwa n'Imana. Kwemera kuyoborwa. Cyakabiri cyangwa ngo ni ukumvira, kuyumvira. Kuko ijambo ryarabaye ngo kumvira Uwiteka biruta ibitambo. Rero icya gatanu, kwemera noneho kuyoborwa n'Imana. kwemera kuyoborwa n'Imana utayobe n'ubwenge bwa. Utayobe na siyansi. Abantu benshi ntibagishaka kuyoborwa n'Imana. Barashaka kuyoborwa n'irari ryabo. Barashaka kuyoborwa n'ubwenge bwabo, barashaka kuyoborwa n'ubwenge bw'isi. Ariko uremera ukayoborwa n'iki? N'Imana. Kwemera Imana akari kuyobora, yakubwira ngo kora iki ukagikora, yakubwira ngo wigikora wigikora. Ariko abantu benshi barashaka kugira ngo bayoborwe n'irari. Niyo mpamvu niyo umuntu agiye gusenga asenga ashaka ko Imana imubwira n'ibihuye n'irari rya, ugasanga urimo urashaka abahanuzi bahuye n'irari rya. Erega umva ngo ubwenge cyane, ntabwo umuhanuzi mu byukuri ushobora kumubwira nakubwiza njye abantu. Ntabwo umuhanuzi uzamutegera imodoka, uzamutegera moto, muzajyana ku musozi azakubwira ati mibitambo mituro mbonye upfa mituro nikureho uyamuhe. Ntabwo umuhanuzi ashobora kuzaguhanura kubwira ngo mbonye upfa, Imana yavuze ngo reka ubusambanyi, Imana yavuze ngo va muri ibyo w'Imana. Ntabwo azakumvisha uburyo Imana muri kumwe, Imana muturanye, Imana ikuzi, Imana ikwegere, nta na hamwe muhuriye. Kubera iki? Irari, kuko ntabwo aratekereza, abikora niba aratekereza ko nabikubwira utari buze kumuha amafaranga. Haleluya. Kuko niyo mpamvu kandi nawe iyo Imana amaze kubona ko utashaka kumvira, utagishaka kuyoborwa nayo, Imana ikora iki? Ikuzanira abahanuzi bahuye n'irari ryawe, aguhanurira ibintu ujya utegereza ko bizasohora ubibure. Kubera iki? Niwashatse kuyoborwa n'Imana. Nimurangurikira neza. Rero uzasanga abantu benshi, usanga afite abahanuzi, umuhanuzi umubwira ibyiza gusa, yamubwira ibi ngo abazimu basa. Kubera iki? Iyo umuntu yemeye kuyoborwa n'Imana, yumvira Imana. Nimubwira ngo reka iki arakireka, nimubwira ngo vamo iki arakireka. Ariko iyo udashaka kuyoborwa n'Imana, uyoborwa n'ubwenge bwawe. Icya gatanu ni ukwemera kuyoborwa n'Imana, kumvira Imana. Nibikwiye ngo Mana, niyo Imana ivuze ngo icara icara, haguruka haguruka, hamaha hamaha, genda genda. Kwemera kuyoborwa n'Imana utebe n'ubwenge bwawe. Kwemera kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Kwemera kuyoborwa n'imbaraga z'Imana. Haleluya. Imana igufashe kandi Imana ikugire neza. Uve mu bintu bidasobanutse, wemere kuyoborwa n'Imana, urugo rwawe, mutima wawe. Wumvira Imana, impamvu n'ingo zisenyuka, impamvu abantu bafite ibibazo, ntabwo urugo n'ingo zabo zishingiye ku ijambo ry'Imana, zishingiye ku mbaraga z'Imana, zishingiye ku bana b'abantu. Niba uvuze umva ngo umugabo yumvishe ngo amabwire asharakaye, umugore yumvishe amabwire, ntabwo uyoborwa n'Imana yumva amabwire, agendera mu ijwi ry'Imana. Hanyuma icya gatandatu, gusaba. Iyo amaze ikintu ubwo ni ibintu nimara kwira bishobora kugufasha, gusaba imbaraga z'umwuka wera, mwuka wera akajya kuyobora. Kuko udafite mwuka wera araho utazajya. Udafite mwuka wera buri kizakora. Iyo umuntu adafite mwuka wera iteka aba yoborwa n'imbaraga z'umwijima. Pawulo yaravuze mu Befeso Abefilipi ibice bine umurongo wa 13, yaravuze ngo nshobozwa na Kristo uba imbaraga. Rero ikintu cya mbere cyagufasha kugira ngo ubashe gukomera, cyagufasha kugira ngo ntihagire imbaraga zikurwanya, ni ugutunga imbaraga z'umwuka wera. Rero iyo wamaze gukora ibyo byose kugera muri bitanu, icya gatandatu ni ugusaba imbaraga z'umwuka wera, shobozwa na Kristo
imbaraga imana ibyakozwe n'umwaka gica cyamere imana Yesu Kristo ajya kugenda yabwiye abigishwa be ngo nimugende muri indiri Yerusalemu arababwira ku murongo w'umunani n'indi wa karindwi abango icyokoza muzahabwa imbaraga mwuka wera namanukira nibwo muzabagaho bakumamya Yudaya ni Samaria n'ahandi hose urumva Yesu yabonye ko badashobora kumuhamya badafite imbaraga z'umwuka wera ntabwo ushobora guhamya Yesu ntabwo ushobora guhamya Imana na mwuka wera wibitso nibikunda ni hamwe uzasanga uhora na maganya uyu munsi wizeye ejo ne wizeye Imana ikoze igitangaza urimo urayishimura urimo urasebra ariko ejo hari iby'ikinze wongera uyivuyeho ngo ubanze atari oya iyo umuntu afite imbaraga z'umwuka wera mu bikomeye nibwo yuzura umwuka wera iyo umuntu afite imbaraga z'umwuka wera ntabwo abasha gutinya icyo ari cyo cyose kubera iki abayibere mu zindi mbaraga abayibere mu wundi mwuka mu gihe abandi babona urupfu ababona ubutabazi mu gihe abandi babona ko bagiye gupfa ababona ko agiye kurama mu gihe abandi babona ko babakozwe n'isoni ababona ko Imana imutabaye niyo mpamvu Karebu yarafite imbaraga z'umwuka wera yarababwiye ngo bamaze kubabwira ngo bamaze kuvuga ngo nitwe ari abanace ngo batwica twe tumeze nk'inzige karebu yarabwiye ngo niba uwiteka gusa twishimira azaba tugabiza kubera iki yarafite izindi imbaraga z'umwuka wera iyo ufite umwuka wera niwe ukuyobora iyo ufite umwuka wera nta muntu ushobora kukwiyoberanya umusore ajya kuza Imana yamukweretse wowe ubwawe umukobwa ajya kuza Imana yamukweretse kakwereka icyo agambire atagukunda ugusura Imana yamaze kubwira ngo abagusura uwitondere cyangwa se nibazima iyo ufite imbaraga z'umwuka wera niyo mpamvu Pawulo yavuze neza be Filipi 4:13 yaravuze ngo shobozwa na Kristo n'imbaraga kuko Kristo ni imbaraga iyo ngiye gucogora Kristo ni imbaraga iyo ngiye gucikira Kristo ni imbaraga imbaraga z'umwuka wera saba imbaraga z'umwuka wera kugira ngo uzabe muri iyi si kugira ngo uzatoroke n'imbaraga zikurwanya saba imbaraga z'umwuka wera bazabyohereza muri za mbaraga z'umwuka wera ufite mu gihe wari usinzire gusa ubona Imana ivuga ati ngibi biraje uvuga ati ndabihagaritse bazatega ibyo kurya kuko ufite imbaraga z'umwuka zikwiye ngo ibiryo birahumanye uzajya gusura iwanyu kuko ufite imbaraga z'umwuka wera Imana iwe ngo uriya muntu umwitondere niwe ubikora hari benshi muzumva ngo iyo agiye ahantu Imana ivuga ati biri hano ku buntu babicukuye hari igihe tujyana ugasanga Imana yabwiye ngo biri hano nacukura ngo banambikuyemo nimwo babiteze kubera iki n'imbaraga z'umwuka wera rero ikintu kizagufasha kugira ngo utandukane n'ibigirwamana by'iwanyu n'imivumo y'iwanyu saba imbaraga z'umwuka wera saba imbaraga z'umwuka wera ndakwifuriza kugira umwuka wera mu izina rya Yesu Kristo icya karindwi ngiye gusorezaho icya karindwi ni ukugira ijambo ry'Imana mu mutima wa gutunga ijambo kuko ariryo rikurinda ibicumuro ariryo rikurinda imbaraga zose zikurwanya ijambo ry'Imana niryo rikuraho imivumo kuko niryo twatuza kama ngoma niba baravumye kudatera imbere mu izina rya Yesu Kristo natura gutera imbere kwibikaho ijambo abakristo benshi basenga badafite ijambo n'urifite arifite mu buryo bw'umuyaga gusa heza dufashe niba huye n'ikibazo kumva uze muri yasaga 50 na utazomoroka karenge ngo kuko umwami Imana izanabara nico gituma na mwara none warivuze yarari he Yesaya bivuze afungiwe yarafungiye muri gereza bari bamushize mu cyobo baramukubise bamutamo yarivuze ari mu cyobo none uri muri arivuga rivuge wabura rivuge bagukubise rivuge wabisoye rero se urayo ngo kuko umwami Imana izanabara none izagutabara uhagaze hehe izagutabara mu biki ufite abantu benshi bafite ijambo ry'umuyaga gusa ridafatika Imana idufashe kandi Imana itugire neza cyane ugasanga umukristo afite ibiyako n'amasa n'imirongo irenze 10 muri bibiri azi mu mutwe ahubwo arose ngo kuko umwe Imana izanabara ngo niba witeka ari mu ruhande rwacu ese byanditse satani akurusha ubwenge azi ko nubwo urimo kubivuga utazi ahantu byanditse utazi naho biri ubundi umukristo nyawe nuzageragezwa mu bigeragezo akabinesha nuwo satani azagerageza muribuka ko na Yesu ubwe satani yaje kumugerageza avuye amasengesho y'iminsi 40 arambwira ati se kuri umwana w'Imana wasimbutse hano ko Imana yavuze ko amareka ngo bazakuramira amushuka arambwira ati se agenda amwereka arambwira ati ubundi wakwiririye ko n'ubu arambwira ati reka ntabwo umuntu atungwa n'umutsima gusa umuntu atungwa n'ijambo ry'Imana nusoma muri Zaburi Dawidi niko yavuze Yesu adufashe kandi Imana itugire neza cyane hari giri ijambo muri wowe Zaburi 119 umurongo wa 11 Zaburi 119 Dawidi yavuze ngo Imana ngo nabikije ijambo ryo mu mutima wanjye
kugira ngo nagucumuro ifite ijambo ryima ntabwo imbaraga zikurwa ifite ibyanitswe nacakunyenyeza kubera iki iyo satani kubwiye ngo urabona bizashoboka uzamubwira ngo bizashoboka ko ndi kumwe na Kristo Yesu yakubwira ati se urabona uzatabaga ugahita ujya muri Zaburi ya 25:3 ukamubwira ngo siko bizahora kuba mutegereje cyerita abazabo masaho nama yakwata se urabona kuzapfumeze gutyo ukabugiye mu byanditswe Zaburi ya 36 ukabanga ngo hari kurakwara rero umuntu ngo ariko bwatsi muno zikavuga yakubwira ngo ese urabona Imana izagutabara ukabugiye mu kuvu ukamubwira ngo mu gice 12 ukambwira ngo mu gicuko cyanyu uwiteka aritamure ukabanga ngo iyo Imana yitamure muri cyo gihe nange umunsi yanyita yakwitamura kubyama kubera iki hari ijambo ufite ya kubwira ngo ese urabona Imana igikora gacera ko ibyacera byari ibyacera ugahita ujya mu Baheburayi 13:8 ukaba ngo Yesu Kristo ko yara uyu munsi ni kwacu David yaraba ngo nabikije ijambo rya mutima wanjye kugira ngo nagucumuro yifite ijambo ry'Imana na wakuvuma na wakurugana na wakurwanya hari ibyanditswe ufite Imana igufashe izo ntwaro kwa zirindwi nuzitunga ushobora no kongeraho n'izindi zirahindura ubuzima bwa zirahindura imbereho ya zirahindura ibintu byinshi cyane mu izina Yesu Kristo w'Inazareti reka zisubiremo gato kugira ngo umashe kubyumva nibwo kugenda uzandika intambwe ya mbere yagufasha gutoroka n'imbaraga z'umwijima kwakira umwami Yesu umukiza intambwe ya kabiri kumvira Imana intambwe ya gatatu guhaguruka vuba mu yuko manabyi wawe ukemera ukagenda ukajya ukinjira muri Kristo Yesu apana kuba kuri Kristo uba muri Kristo Yesu intambwe ya kane kubanza gusenya ibicaniro by'iwawe ugasenyeza ukabati ndeseza nyabingi uribuka kwa nyubajyaga bubakuzu uribuka kwa rino bajyaga babahango munwe uribuka ko bajyaga bakubwira ati jyurahira gucya uribuka kwa rinda sango bagushizeho uribuka ko ari utuzu tw'abapfumu wagiyemo uribuka kwa ari amafaranga wagiye utanga mu bapfumu uribuka kwa ari ibitambo wagiye utanga mu bapfumu ibyo byose bitabishenye bere gukurikirana rero ukabanga icyo gihe urabanga ubanza gusenya ibyo bicanuro byose warangiza ugataho bakigicanuro cy'uwiteka icyo gihe ugahita utanga ituro ryo kwihumanura kuko waratanze amaturo menshi n'ibigirwamana inka amahene imikufu amafaranga bayashyiraho watanze ibintu byinshi bapfumu iyo udatanze ituro ryo kumara bitesha ya amafaranga watanze bapfumu biragukurikirana n'ubundi ugakomeza ufite za myuka y'inyatsi icya gatanu kwemera kuyoborwa n'Imana utewe n'ubwenge bwa cyane irari ry'abantu cyangwa n'irari ry'isi cyangwa n'ubwenge bw'isi icya gatatu gusaba Imana imbaraga z'umwuka wera kwemera ko umwuka wera kuyobora akaba kuri we agatura muri we icya karindwi ni ukugira ijambo muri wowe ijambo ry'Imana iyo ufite ijambo urimo we apana navuze ngo apana kurivuga ese uyu munsi ko muvuye gusenga byageze gute ubwo urabaza mu Kristo ngo yo ngo twafashirwe ngo batubwiye ngo sinzapfa nzarama mubaze ngo ibyo uvuga byanditse ni nk'uko umuntu ashobora kukubwira ngo yariza kwa mazi ibyo bizi ugasanga nari kimwanzi ngo yereko ngo ariko nari oya gira ijambo muri wowe apana kurivuga ku munwa rigire umutima wawe izo ntwaro nuzifata nta muvumo naki uza ukontrole n'imbaraga z'Imana niyo mpamvu rero nimara kukubwira ngo izo ntwaro ziri nubishyira mu bikorwa ukabikora uzareba uzabona impinduka uzatangira utera imbere uzatangira uhindurwa amateka kuko n'Imana ibasha guhindura ibintu byari byo byose Imana igumugisha kandi Imana ikomeze kujya neza tugeze ku munsi wa kane nakubwiye ngo nawe wifuza ko gusengera muri ibyo byifuzo birashaka ko nagiye mvuga n'ibindi byinshi ukawumva ko wangisha inama cyangwa se ari n'ubundi ubwenge ushaka kunguka cyangwa se ari ikindi kibazo wakuye muri ibyo byose ushaka kumva wasobanukirwa neza izo nimero mo kureba kuri screen yawe mpamagara tuvugane mu izina rya Yesu Kristo amahoro Imana akomeze ko namwe reka dusenge kugira ngo ibintu byose Imana ibafashe ubishyire mu bikorwa kandi niwe wabishyize mu bikorwa ye gusengera Imana gutoroke n'imbaraga zose zakugwanyaga mu izina rya Yesu. Mana turagushimira kuri Imana ifite imbaraga, turagushimira kuri Imana no kwizerwa, turasenzengura ko imbaraga z'Imana zibe ku buzima bwa buri mwese Mana wizera ijambo akaryumva, ibintu byose Mana twatekereje ko ari birindwi ndetse n'ibindi bishobora kuba bitarimo, turasenzengura ko Mwami iri jambo ryo rituguhore imbaraga zose z'umwijima zitsindwe, twemeye Mana, twemeye ko tujye gutandukana n'imbaraga zose z'umwijima uyu munsi wa none. Ibyatukwanyaga, ibyatuyigaga byose, uyu munsi wa none reka Mwami urese wa cye ugufi, reka Mwami wari byaha n'ibisa nabyo kandi amaze yongera kuri mwitabo cy'abanyabyashe mwitabo cy'abana wawe. Kandi Imana imbaraga zose zamukontrolaga reka Mwami uyu munsi atangira kontrolwe n'imbaraga z'umwuka wera. Kandi Imana izi ntwaro ko ari zirindwi zimwatuyeho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Turagushimira Imana ko ubikoze ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amore Imana akomeze kuba namwe ni Prophet Robert. Mwari mukumwe mu ijambo ry'Imana tuzakomeza ku munsi w'ejo ukomeze kugira ibihe byiza shalom shalom.